turagarutse rero mu gice cyacu cya kabiri cya Beauty and Morning Live. Liliane, waramutse neza Latifa. navuze ngo arutu nimara dutegurira neza, ariko turatuna turyoshye. Rero twagarutse mu kiganiro cyacu, abantu mwese mudukurikiye muri iki gitondo, abantu babyukanye forme ku wa mbere noneho abyise. Ariko bitavuze ko hari n'abantu bananiwe. Si ibintu byahangu ba biracyabaho. Weekend, ariko amwana ni hafi ya ntayo, kubera ko ikintu twitaga weekend ntikigihari. Burya weekend yaryohaga kuva ku gatanu nimugoroba muri party za bread shower, za baby shower. Hari udupati nyine turi small, twaba biri batatu. Ubu inzego zibishinzwe bahagurikira abantu nabariya, babanje gukaraba intoki bakabambe masike nazo. Hari nabo mbona nta neza. Oya, burutsinze ko ndashaka ko tuzana bigarukaho. Uzajye ku mbuga nkoranyambaga urebe. Muri Congo niho hantu nigeze kumva numva ngo umujyi wa Bukavu ushyize mu kato. Yego. Natwe twagiye mu kato, murabizi umujyi wa Kigali mu ntara, naho ni nkaho igihugu cyari kiri mu kato. Yes. Ariko none igihugu cyacu kirifata cyangwa ati akarere kanaka naka nibagume mu kato. Nubwo bavuye muri ka kato abandi barasanzwe barimo, ariko nibakagumemo. Yego. Ibintu ubona ko nyine ni ingamba nziza, ahubwo abantu muri Rusizi mukomeze mwirinde namwe. Baracyafitemo akabazo 18 mu karere ka Rusizi, ariko ni Kigali ku munsi w'ejo habonetse abandi batandatu. Niyo mpamvu rero nubwo turi kwirara ukavuga ngo biri ngo biri niwacu nyamara ngo biri Rusizi. Ruri abandi rutatwibagiwe, tugomba kwirinda. Niyo mpamvu ubwo n'ibihugu by'abaturanyi byakagombye kubireberaho, nabyo bigafata ibyemezo bifatika kugira ngo atari ibyo. Rero imibare izaba miremire cyane. Reka twikomereze rero tuje ku bijyanye na COVID-19, dukomeza kubivuga no mu makuru yacu ya saa sita. Umva, tuzabivuga mpaka tunabipostinga. Umunsi ku munsi ntabwo muzahwema kumva ibijyanye n'iki cyorezo, kuko ni icyorezo kitwugarije, ariko tugomba guhangana nacyo. Kuvuga ikintu ngo tubivuga ujya gukira indwara arayirata. Dukomeza tubivuga umunsi ku munsi, dukomeza tuvuga ibya COVID-19. Yes. Umunsi rero tugiye kuganira ku bijyanye n'abanyerondo. Abanyerondo bazonza abantu bashinzwe umutekano wacu wa buri munsi. Ugasanga ariko niba bagufatiye mu kintu runaka, kwihangana birabananiye. Reka mvuge ngo ni ukwihangana, kuko burya nubwo na polisi ubwayo nibigufasha ntabwo ihita igukubita. Hari umuntu polisi ifata ikavuga ati bishobotse wowe nagucishamo inshyi ebyiri, ariko kubera ko amategeko ari amategeko arihangana. Ntabwo ashobora kubikora. Niyo mpamvu twibaza, ni kuki abanyerondo bakomeje kwihanira? Twarabibonye mu bice bitandukanye by'igihugu. Twagiye tubibona mu karere ka Musanze, warabibonye babandi bagaragaye hasi. Twarabibonye mu gihe cy'icyorezo, mu gihe cya gahunda ya guma mu rugo. Hari abanyerondo nabo bafashe umuturage nabo baramukubita, byaragaragaye kuri za social media, biragenda nabo babafunze cyangwa se babahannye. Ukibaza ni impamvu ki umunsi ku munsi ibi bintu bikomeje kugaragara? By'umwihariko noneho hano mu mujyi wa Kigali. Ni mu mujyi wa Kigali niho biri kubera. Iyo witegereje neza Latifa, ibintu bijyanye no guca abazunguzayi mu mujyi wa Kigali, umujyi wa Kigali kabisa, naho mugeze kuri kuko wafaga gutera intambwe ebyiri ukabonye umuzungu. Hoya yagiye mwanya agendana, ariko biri kose baragenda bagabanuka. Hari ikintu cyakozwe, haracyarimo babandi batumva.
ariko none niba umufashe ntago bivuze ko uhita umukubita yego ntago bivuze ngo uramugaragura hasi noneho please bikunze kuba kubagore kubakobwa ibaza kuki nta muntu wawe uri kugaragura hasi cyangwa umubyeyi wawe byagiye bigaragara mu bice bitandukanye ugasanga abakobwa cyangwa abagore cyangwa bari ababazunguzaye baramufashe rwose ukamugaragura hasi ntatinya ko afite n'umwana ahetse umwana nta kese yabere nyabwo go yimuzunguzaye bakubise ngo magapfa hano nyabugogo yakubiswe n'umudaso byarabaye ningero tugomba gutanga urukumva byarabaye icyo gihe cyose kugera n'ubu muri 2022 yewe mu kwezi kwa gatandatu haracyagaragara n'aho bakomeje kuba bahuhutira abantu ye bituma nibaza ntago bafite amategeko abagenga ababwira ati kora iki none kuki batayikora kuko bari abantu bajya kuri parade parade suwizi kandi kuri parade niba bakugisha attention naza ntizose bakugira uburyo ugomba kwitwara umunsi ku munsi yego ubona tuvuge ko okay barigishwa hari n'inzego zibashinzwe yego zikomeye kandi zishinzwe zibareberera yes umunsi ku munsi babahereza ingero zitandukanye cyangwa se babahereza ni kubahugura barabahugura nzi neza ko batabafiye mu muhanda ngo mugende mujye gucunga umutekano mutabahuguye ntabwo bibaho ntabwo bapfa gufata ratifa gutya ngo mubonye kuri televiziyo ngo ugenda rwose mu muhanda ngomba kumenya n'ubushobozi mfite niba ibyo bintu ugiye kumpa ntabishobora akaba ari impamvu rero iki gice njye ndibaze iyo baza kubaha nka bimwe mu bikoresho abandi bakoresha noneho byari kuza bigenda bite ariko byararanye ibuka igihe bahabwaga amapingu umunyuragaho akagenda kwabika ipingu fono rizo kirango wagira ngo barebe ko akora urumva akari kwambika ni ukuvuga ngo hari abanyerondo bitwara ndakoresha wenda urugero ariko ntago ari kimwe hari abanyerondo bitwara nk'abasirikare akumva afite high rank akumva ni umuntu ukomeye akumva bidashobotse wamwubamira umunyerondo agufatiye umukosa si ntabwo ukwiye ko tuzabubaha kuko ni abantu badushinzwe cyane pe kenshi gashoboka ngo tuba hafi yego ariko nanone hari umuntu azagufatire mu ikosa rwose bituvuga ati afande rwose mbabarira bike n'ibiki n'ibiki ko mwisa afande gusa aragenda arakore kugende reka nkubwire biriya bintu bakora ntabwo byari bikwiye ko mwumva ko hari ukuntu mukwiye gufatwa bidakwiye n'ibikorwa mukora yego ahubwo mwe nimukora ibikorwa byiza noneho umuntu abikwitire ko noneho ari nyabyo cyane urukumva mbere ko twinjira cyane mu byanjye n'ibingibi reka dukurikire iyi nkuru ni mu murenge wa Muhima hano hepfo iwacu Lilia munanze munananiranye ni nkaya. Bo ni nuwa undi mutukisha bose. Reka turebe. Reka turebe byawe kuri uyu mubyeyi turagaruka mu kanya. Amuri ruhura bakamwica nyine. None se bamufashe ku mangwa baje bakubita gutya. Ninjoro ntago bamwikira ahantu abantu batareba. Bagahita bamujugunya nk'ahantu tutabona. Ubuyobozi bwanu bwabikoze hiki? Ngabariya bagiye kwihisha abayobozi. Ngabariya abaturage nibo batanze ubuhamya ariko abayobozi bagiye kwihisha nta abayobozi babibonye barigendera abayobozi babibonye bakigendera n'abashinzwe iki barahari abakuru b'imisibo hari n'umunyarwanda urimo hari abirukase bose mu gitondo cyo kuri iki cyumweru tariki 21 mu kagari k'amahoro mu murenge wa Muhima nibwo hagaragaye umugore uri mu kigero cy'imyaka 25 y'amavuko aho yari agaramye ku muhanda harimo kuboroga cyane ngo bitewe n'uko imodoka y'abanyerondo y'umurenge wa Muhima yari mufatiye nyabugogo ikamuhondagura yamara kumugira intere bakamushyira mu modoka bakaza kumujugunya muri aka kagari k'amahoro ubwo twahageraga bamwe mu baturage baganire natwe bagaragaje ko icyifuzo cyabo ari uko bano banyerondo bahanwa ngo dore ko ibikorwa nk'ibi ngibi by'urugomo badahwema kubikorerwa n'abanyerondo ubuyobozi burebera abaturage bongeye kugaya imyitwarire bamwe mu bayobozi bo muri aka kagari yaba b'umudugudu ndetse na ba mutwara sibo kubera yuko ubwo bakozaga amaso itangazamakuru bahise bakizwa n'amaguru bakanga no gutabariza uyu muturage wari urimo gusaka ko yumva ko umugongo bawuciye ndetse n'imisatsi bakaba bari bayipfuye njye noneho nkibaza impamvu umuntu ashobora kugira ikibazo akamara amasaha 4 ari ku muhanda bigaragara ko yahohotewe kandi se ko yakubiswe imbere y'abayobozi ntagere n'umuyobozi n'umwe ndashobora kuba yakwitabira ikibazo cy'umuntu tukaba dufite impungenge ko n'umubyeyi uriya mubyeyi ashobora kuba yagize n'ikibazo ashobora kuba yagize ikibazo mu buryo bwo gutinda kuba yahabwa ubufasha murasaba iki cyangwa imyitwarire nk'iy'abanyerondo yo mubona yakorwa hiki
imyitwarire y'abanyerondo bisaba ko wenda hari bakigishwa abanyerondo mu gihe abanyerondo bafite umumaro banadufitiye umumaro pe abaturage ariko none ikibazo gihari abanyerondo bakwiye gutozwa bakara abantu bize ugafata umuntu mbega ikintu umuntu akumunyerondo akaba ari wa muntu uzi cyo gukora uzi agaciro k'umuntu hagaru gupfa gufata umuntu ugende ufata imbobo ziri yapfu zizane uzihereza imyenda ubahereza imyenda abandi ari usanga ari bo bantu bagenda bangiza kuko bigaragara nimba umuntu yaje mu modoka abanyerondo bakamuzana bakamushyira ahangaha batamushyikirije inzego z'umutekano nimba nari mu makosa urumva ko umuntu wabikoze afite ntago ibyo yakoze abisobanukiwe uwakubiswe uvuga ko mu busanzwe atuye mu murenge wa Gatsata ngaho yazanywe n'imodoka y'irondo ry'umurenge wa Muhima kaza kujugunywa hano muri aka kagari k'amahoro asigasiwe n'umugabo watabaye bwangu badutangarije uko byagenze ari ndi nyabugogo nge na mama bari bambuye binyabagenda mutorera yirukase batabanshyiramo banshyizemo bakaza bankurura imisatsi bankandagira banyicayo ko muri kunyica turakujyana ngo ati se mwanjyanye neza mukangeza ko mukakunze ko abyana kuri stade munjyanye oya ngo cyo dushaka turagikora bagenda banyicayo bankurura imisatsi banigishaga n'isarupe tugeze hano ndababwira ati se barambwa ati hava mugende ndabwa ati ntabwo mwankuramo mwamugaje munjyane nafite amafaranga 25 barambwira ati icyo twashakaga twagikoze baramfata baranaga banaze mpita mfata umunyendo ngo batanaga ngo hasi twita tugwana hasi abana habona bari bikomereza barigendera ntabwo nzahanuzira wari urimo gukubitwa n'abanyerondo bangahe imodoka wari urimo wamenye iyo ariyo kuko nari ndimo mwo hagati y'abanyerondo benshi ntabwo namenye iyo ariyo ariko ndabazi ni abanyabugogo n'amazina ndabazi amazina hari ayo uzimo harimo Jean Marie na Harera na Maso harimo n'abanyerondo benshi n'abadaso urumva umerewe ute umugongo banyicaye ku mutwe nibo bari banshyizeho ivi batsikamiye ku mutwe bananyicaye ibi ni ibiki ufite mu ntoki n'imisatsi bankururaga indi bayijyanye mu modoka nyuma y'igihe kingana n'amasaha 3 n'iminota 20 umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari k'amahoro Kayigire Patrick yaje kugera aho uyu mugore yaragaramye ahita ashaka bwanga imodoka imugeza kwa muganga kugira ngo abe yakwitabwaho n'abaganga naho ku bijyanye n'iki kibazo aho abanyerondo bashyirwa mu majwi ngo byo baba bagiye kubikurikirana ibyo bavuga ntabwo namenya niba ari ukuri cyangwa atari ukuri nsanze umuntu aryamye hano ubu kigiye gukorwa turi gushaka imodoka iraje hano ubwo ari iy'irondo kuko iy'irondo iri mu kandi kazi tugiye gushaka indi modoka iri prive uyu nguyu ibanze mujyane kwa muganga abanze agere kwa muganga hanyuma ubwo niyoroherwa kuko ni mukuru aratanga ikirego niba hari ababikoze bashyirwe mu butabera yaba imodoka y'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ndetse na polisi batunyuzeho bararebera ubundi bikomereza ingendo zabo ntihagire icyo bashaka gukora ku bijyanye n'iki kibazo cy'uyu muturage wari ugaramye ku muhanda ari nacyo abaturage baheraho basaba ko bakagombye gutabarwa ngo dore ko imyitwarire nk'iyi y'abanyerondo yo guhora bakubita abaturage bakabagira intere ndetse bamwe bakanakurizamo gupfa atari bwo bwa mbere ihagaragaye BTN TV mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi. Njyewe nibaza nti uyu mubyeyi ntabwo aba ari kwiriza kuko ikigaragara cyo abanyerondo nubwo baba bahamusize nk'uko bivuga kumufata gusa byonyine bakamusiga ku muhanda iryo ni ikosa rya mbere bakoze yego kuko umuntu niba bamufashe bakamushyira mu modoka yabo niba yari yanagerageje kubarwanya cyangwa se bagerageje no kwitwara neza wenda ashaka kwirwanirira ntabwo bari kumufata ngo bamushyire hariya niwo kumujugunya rero hari ni ukuhamujugunya kuko nta n'abahari utazi n'ahantu banagiye gusa ikiza ni uko numvise amwe mu mazina yabo ayazi akagira ikindi kibazo none se ubungubu ko ari uko imana iba ikirinze umuntu arupfa ntaba yapfuye ari ubupfu umunsi we wageze hano aba yahaguye kuko amasaha 3 nibwo umuyobozi yaje
tuwe kiriya. To the people, yes. Reka tuwe kiriya. Ikigaragara cyo n'abaturage ubwabo abari kubivuga baravuga hari ukuntu umuntu avuga ibintu ukabona ari kuvuga nk'ibintu atazi ariko nkura mu ntanzu bahanye aravuze ati rwose abanyerondo mubigishe kuko ikigaragara cyo bakubwira ko bakora ibintu bitari byo ufasha umuntu ugiye kumuta ahantu niba yakoze amakosa nk'uko uriya muturage bivuga wagomba kumutwara ukamushyira inzego zibishinzwe zirahari polisi ya Muhima ntituyihariye hafi cyane hafi hashoboka pe ufite n'imodoka uramufata umuntu wakoze ikosa na proof yuko yakoze iryo kosa ukamushyira muri polisi ukigendera none ikindi ubuyobozi bw'akagari bwahageze bumujyana kwa muganga ubumva ufashe umuntu niyo wanamukubise niba utanamukubise n'akazi kawe ariko ikigaragara cyo wamuhohoteye wamufashe gutsuka mukubita ukamushyira hariya biragaragara ko ashaka yanavuga ko wanamukoreye n'ibindi yagerekaho ibindi umuntu wagaragaje yego kumufata gutsuka mushyira ku muhanda ukamuta ku muhanda ku karubanda umubyeyi mama wawe mushiki wawe yego ntago ari byo ntago ari ibintu rero byo bikwiye n'abanyerondo mwene wa munadukurikiye ntago bikwiye abayobozi babishinzwe by'umwihariko mu murenge wa Muhima mudufashe mufasha aba banyerondo buriya muri bakoreshe irindi kose simbizi na muri bubaganirize simbizi gusa iki ntago gikwiye ku bantu ntago gikwiye mu bantu ntago hari ikintu uriya mugabo agarutse aravuga ati abanyerondo ni beza batuba hafi umunsi ku wundi bakora n'akazi kabo ntago twese twagashobora ariko bafate abanyerondo babyize bafite umwuga bazi n'uburenganzira bw'ikiremwa muntu cyangwa bohereza ayo masomo bifata umuntu wese ko wiboneye gusa ngo nuko wari aho ngaho ya riri urambwira ko uyu muntu ufata umuntu atazi mu nzira akamukubita gutya wakuziye gukorera ibingana iki tuvuge kuri umwana w'umuturanyi ikigaragara cyo niba uno muntu anabazi ntabwo ari ubwambere ahuye nabo nabo baramuzi basanzwe bahura nabo yego baravuga ati harimo runaka nabo yabavuze ikigaragara cyo baraziranye niba n'ikindi kibazo mwari musanzwe mufitanye niwe n'amakimbirane mwari mufitanye ntabwo mu kazi ibyo bigomba kuzamo yego wowe ukora akazi kawe ushinzwe nk'umunyerondo niba utanamukubise ikigaragara cyo habayeho ikosa gufata umuntu ukamusiga ku muhanda iryo ni ikosa ryawe ubu rero ikinagaragara nuko ikosa ry'umunyerondo ryabaye hejuru cyane kuruta iryo uriya mudamu yari yakoze iryo ryo ryose niba yanazunguzaga niba ari iki yakoraga cyose ikigaragara cyo amakosa yagiye kuri inzego zishinzwe umutekano none ikintu kibabaza ntabwo kiza abantu bashinzwe kuba bafasha abaturage kugira ngo bagire umutekano mwiza ibi abikoze ku manywa tubihuze n'ibya Musanze abikoze ku manywa haragaragara ni kuzuba ntiyihishe aragukubise izuba riva aragiye abaturage babibonye abo banyerondo barabaza kandi nabari aho ngaho babibonye babibonye biba urumva none ibibazo uyu muntu muhuye muri kwesa 12 nka 3 amasaha yo gutaha yageze kanumva icyo bambwira kuri telefone cyo nzi cyo abanyerondo bakomeje kugaragaza isura itari nziza habe mu mujyi wa Kigali ndetse habe n'ahandi hagiye hatandukanye allo btn Okay, uyu nguyu yagiye nimero ni 0786685 0 3 uko byifasha abanyerondo mwebwe bifashe abanyerondo uvuza ayabo ni wayarangiza oya ntago ari bose ari abanyerondo bose mu gihugu oya gusa ariko nanone abumwe gatukisha bose ikindi kandi uyu si umwe ikeza z'abanyerondo tuzibaze muri kuri ukwezi konyine nta mugabo wabonye wikubita uyu mugore akambwira ngo ni umunyerondo ngo azamukubita mpaka akamukura amenyo na hafi ntabwo turi nitware za vuba urumva tukagerekaho ya Musanze tukagerekaho niya wa mudamu none wakubiswe ni nyinshi none ukibaza ese ibi byo kwihanira ko abanyerondo bihanira birakwiye nibyo kuko yagusanze mu kosa afite ko nsanga ntambaye agapfukamunwa umutegeko afite ni ukunjyana akanyicaza ahantu cyangwa se akampana uri kumva afite gusanga ndi umuzunguzayi ntemerewe kuzunguza ategetswe kumfata akanya ni kanje inzego zibishinzwe nyanga gatwaye n'ibyo bicuruza byanjye ariko nta tegeko na rimwe ribi irya polisi ribe n'iry'umusirikare ribe n'iry'umuzungu n'umunyerondo rimwemerera kugubita umuturage mu ruhame ku karubanda ntaryo ku murongo wa telefone nibaza rero impamvu ki yagiye nibaza n'impamvu ki akaboko kabo gahora kari hafi gukubita usanze abantu batambaye udupfukamunwa urabafasha no kutubwira niba baranahuguwe ko bazajya bakubita abantu nabyo tubimenye uvuga ati bunyerondo ntabwo ufata daso ntabwo ufata zakuzinga inkoni ujye umugendera kure ya kuko rega abantu babizi nta bajya bahura nabo nuko uzi ko satatu yose gusanze mu nzira ni muri stade cyangwa ugataha kare
Mwaramutse neza. Ya kuri ya televiziyo yawe. Igira hirya televiziyo yawe. Cyangwa uyifunge tubashe kuvugana neza. Igira hirya televiziyo yawe. Hello. Oui, allô, mwaramutse. Ah, arabanze igira hirya televiziyo yiwe kugira ngo tubashe kumvika cyangwa ushyiremo akavurime gake cyane uturebe ubundi utwumve kuri telefone yawe kugira ngo ugire gute kugira ngo twumvikane. Urumva riri nimba wamugana ibemerewe kubita abaturage ujye uvuga ati uyu ndabyemerewe kumukubita none nawe uzavuga ati aho Allo BTN. Allo. Mwaramutse neza. Kuri twese muri bande muherereye he? Turakumva. Ya. You know it. Hanarusha kuba atarakana kakanara. Ariko turi kumwe mukomeze mutwereke ko turi kumwe muri iki kiganiro mudukurikiye ariko muduhe n'ibitekerezo byanyu mutubwire uko mubibona haba horaho mutuye ndetse iki kibazo rero ni nyuma yuko abantu benshi bakomeje kubibaza. Allo BTN. Allo. Allo. Yagiye kandi ahari. Allo. Allo. Ndango network ntago imworoheye. Nimero rero ni 07 86 685. Utubwire uko byifashe. BTN allo? Mwaramutse neza. Yego Japhet. Murakoze. Ariko twabanye n'abagahanga baragerageza ntago bapfa guhohotera abantu cyane. Yego. Urakoze cyane gahanga urumva ko byo cyane rwose twe baragerageza ntago bapfa gukubita abantu nabo tunaho ngaho mutwereke. Yego. Urakoze cyane Japhet gahanga rwose. Mukomereza aho ngaho abanyerondo bigahanga. Urumva rero inkuru nziza nkuko barabivuze rero ntago ari bose abo ngagatukisha basu gusa ntashaka kumenya umuntu ushinzwe cyangwa se ababifite mu nshingano zabo aba banyerondo bahabwa izi instructions. Hello. Oui. Mwaramutse neza. Ni meza muri bande muherereye he? Oui, muri bande muherereye he? Yego mu karere ka Kirehe bimeze bite abanyerondo baho bwe bifata gute? Abo banyerondo nago bafite imyitwarire myiza. None. Kuri rero byo koko nayo nayo kandi muri kirangira numvaga nayo turaje turaje tuyivuga ariko urebye eh hari cyo akaba yarakoze rwose kuba yakoze rwose okay arakoze rero urakoze cyane papi aravuze ati haciye ribu hanyura na polisi sinzi ukuntu twese tujya ku banyerondo turi ni ukuvuga ngo uburyo rwose urabona ko polisi ngo polisi iyo ubundi ubonye ahantu hari abantu benshi nayo igira amakenga ikavuga iti hano ko hateraniye abantu benshi haba habaye iki aho bakeneye gutanga ubufasha bakabafasha ntibivuze ko yaba ari polisi yo mu muhanda cyangwa se n'undi muntu utambutse ufite iriya tag ya polisi arafasha ndabura ugero abantu musanzwe bafite umutima bahise bahagara bavuga ati tugize imana polisi araje kandi ko biri kose ashobora kuba babonye no polisi bakavuga ati polisi iraje none ije kubikemura hari ikese igeze kuba hano ku muhima hano neza neza muri zebra yaramanutse umuzunguzayi yiruka umunyerondo yirukashije umuzunguzayi umuzunguzayi yambaga atarebye ruguru motira mugonga nyiri moto na kasike ye asiga moto ariruka nkaragenda abanyerondo biruka nk'inyuma ya wa mumotari basiga wa wundi modoka igonze baramanuka barigende abo bamaze 30 bite bataragaruka ariko kubw'amahirwe nizina ariko byagenze narabyiboneye baramwirukashije aramanutse iramugonze umunyenda avuga ati turamwirukashije imodoka iramugonze ntago twaguma habatwice
kuko byagaragara ko bamwirukanshije ubwo n'imineke n'amatunda n'imyembe byose abaguye muri zebra ako kumutabariza birukanka birukanka inyuma ya wawundi umugonzi n'ikindi kibazo noneho wawundi umugonzi avuga ati yaravuze ati ngiyewe ngonze umuntu muri zebra crossing yataye motara ataye moto n'umugenzi arigendera ako motara uko kugonga umuntu nawe nuko yirukaga yarirukaga yaciye muri umva habaye amakosa nk'atatu akurikiranye nawe yataye moto arigenda noneho abantu bibaza umunyero ndo kwerekanishije umuzunguzayi akaba agonzwe n'umumotari motara akaba yirukanse abazunguzayi noneho umunyero ndakirukanye nyuma ya wa mu motari ubwo umugabo arabyutse yegura moto itariye gusa kubwo amenye nta kintu yabaye ku mahirwe haciyeho minivan yantuza ya police nabone bitahiye hari saa 9 saa 10 ahita ahagarara suwo mu muhanda nta jire ntaki yahise ahagarara afata akazi ka polisi yigizayo abantu bamugeza mu muhanda bakora mu muhanda muri zebra mu ndakaga zitambuke bahamagara ambulance none nkibaza aha ko polisi yahaciye ntigira ikintu ikora ubu abaturage ntibayicujijemo ijisho cyane naribu yarahanyuze nyuma y'amasaha arenga atatu kuko umuturage araryamye aho ngaho erega twiga first aid cyangwa uburyo wafasha umuntu wakomeretse nago umujaburu kubonye ngo uhite umujyana yabonye tutu bw'umugongo ufite kumuvuna burundu niba bamutsikamiye ku ijosi uburyo Floyd yapfuyemo umuntu afite guhera umwuka urumva noneho nawe arumva nta buzima afite amagara arimo aramucika wa mugani ukibaza yo kuyahacika arengana ikagenda itaramushyize mu modoka ngina mutware wenda yari yavuganye n'ubuyobozi bukavuga ko bugiye kuza n'imodoka ntabwo twaye umuntu nabiri kandi ikigaragara cyo iritambukiye nk'undi muntu nk'uko umuntu wese yatambuka yifite ikindi gahunda akavuga ati reka ndebe uburyo umuntu ameze ni ukuvuga ngo hari igihe umuntu nyina hari ukuntu ukora ikintu utazi nyina ahantu biri bugarukire urumva polisi uko yabimeze kose tureke na polisi n'ahandi hano sucuka bona umuntu meze gutya nk'uyu nguyu ugira amakenga mu bushobozi bwawe bukeya burya nibajije umuntu ngo n'ubwo uri umuturage usa no kumu abaturage bo baje none se uribaza yuko uyu musaza cyangwa se uyu mugabo ari kumwe iyo umuntu mwajije ngo urumva umeze gute ubwo n'umufasha utanze iyo ugumenye ntakurajya kwa muganga ugategereza umuntu ko bamuvura kandi utamuzi ukarendera ko bamuvura yamara gufata imiti yayo ndakavuga uti ndagiye inkuru iragaragaramo ibintu byinshi kandi bikwiye kwitabwaho ntabwo byari bikwiye baca ku muntu kuriya uko alo BTN oya byagaragaye mwaramutse neza yego Francois Ikindi uko byagenda kose dukeneye umukuru w'abanyerondo akaza ku itangazamakuru runaka cyangwa kuri televiziyo agasobanura imyitwarire y'abanyerondo yego sinzi nimba bari hejuru ya minisitiri cyangwa y'abasirikare bazarebe uriya muyobozi w'umurenge n'abadaso bakubise abaturage bazamenya aho bari bitekereza ngo nta musirikare watinyuka gukubita umuturage nta n'umupolisi uno muntu atabo bigeze wabona ari gukubita umuturage yego kuko ngo umunyerondo nimba nijoro riba rimuteye ubwoba cyangwa se wenda iriya myenda nta kosi ihagije ntekereza bashobora kuba barakoze nta manukuru ifatika bahawe wenda umukuru wabo niwe uzabidusobanura ariko ubona bitwara nabi urakoze cyane France nshimira uwo mugabo rwose yabaye nka bya bene ngo ufata umwana wese nk'uwawe njye namushimiye cyane urakoze cyane Francois rero ati nta sibye no kuvuga ngo abanyirundo n'abasirikare n'abakibose ntabwo barwana ntabwo bajya bihana ibintu ubundi byo gukubita hari ngiye yamenye barumva naherutse kubona abantu mu gukubita undi ni ukuvuga ngo ni bimwe wa musore yagarutseho indangagaciro z'ikiremwamuntu iri nimba ushobora kubona umuntu akubita mugenzi wawe n'inka n'izi ntabwo zigikubitwa ni ukuvuga ngo hari uburenganzira bw'ikiremwamuntu amategeko ni icyaberaho nimba katubyoroshye polisi ntabwo imaze iminsi ifata abantu aba magendu
abagize gute abite babashyira hariya amategeko n'amabwiriza birakurikizwa sibyo niba urura umuntu winjije magendo cyangwa okay uriya bavuye rubavu cyangwa se rusize akaza mu mujyi wa Kigali ubizi uko atemere gusohoka uwo muntu ntaga uri we uteje ikibazo gikomeye kurusha uyu ngwe batambutse mu wa mukubita narabwiye mugume mu rugo ariko uwo ntakubitwa kandi yakoze amakosa yego kubera iki hari ibihano umuntu bafashe 3:45 atavuye mu kazi yinywereka mu kuri botika agata ntagapfuka munwa yambaye uwo muntu nakubitwa bamushyira muri stade akota imbeho yamara kota imbeho akazavuga ati buryo jonzo atahasamo ya nigice sibyo none ni iki cyatumufata umuntu mu nzira inkonera ryana Liliane sigani ere givuna ni igufwa umuntu umutaya hano none ugakubita umuntu mukuru w'umugore mutanganya ni imbaraga icyo twavuga cyo ngiye tugana ku musozo reka mbanze ngusomere ubutumwa mbere yuko ujya mu kunoza yati mwaramutse abanyerondo ati barabanga cyane abantu banga abanyerondo cyane uyitwa Nivada aherereye Rwamagana uyu nguye ati bahemutse cyane ati mwaramutse neza bitye ngiyewe ndumva bidakwiye kwihanira ahubwo inzego zishinzwe kubyitaho kandi zikanareberera neza uburenganzira bw'umuturage witwa Fred ndi Rusizi muramba kurikira ati kwicisha bugufi ni byiza mu buryo bwose bituma Imana icyubahiro ati mu gihe cyayo yati mwiriwe ndabakunda cyane yati mwiriwe neza nerize nitwa Rora mu karere ka Rubavu tubashimiye kunama nziza muduha gusa ubwibone kuri bamwe bo mu nzu y'Imana ni bwinshi okay message ni ya pasteri kangu nitabe uyu akubwibone ntago ari bwiza ahantu hose naba bafite ikintu cy'ubwibone cyo kubita nuko bibone allo btn naramutse neza hari kiganiro twaba tureba cy'abanyarwanda bahohotera abantu natwe biratubangamira cyane uri nduherereye he banyita Javier yego Javier uherereye he yego ndatabangamira cyane iyo ubona umunyerondo afata umuntu akamwihererana akamuvunagura yaba ari nawe atakubaye ahantu amufatanya umuntu nawe abanyerondo ni disipurine kandi ntabwo twarenganya bamagana n'ubu disipurine bwabo mbese hari abantu batoragura n'ubundi bari imbobo ugasanga bamuhaye akazi nta kinyabupfura yize yabona umuntu akumva ko yamuhohotera tujya tubibona cyane bafata abana bafite nk'amagi abamama bacuruza imbuto bakamukubita bakanazitwara kandi tugategereza ko bazimusubiza tukabiheba birababaje cyane rwose bakora ibintu bibi cyane twebwe abaturage umuntu aba atabashije no kuba hari abarega kuko baba bitwaje ko nabo ngo ari abayobozi ariko bahohotera abaturage cyane ariko urakoze cyane rakoze rero ikibazo ntabwo kiri mu muhima gusa n'ahandi bagenda yego abanyerondo n'ahandi twagiye tuvuga atandukanye ariko nanone abantu barashinja abanyerondo kuba nimura kubwiye ngo uri discipline ratifa birababaza ntabwo nurabimbwira ariko wishyira mu mwanya w'umuntu akwisa urumva ko rero birababaje kuba abantu bafata gutya kuba abantu bafata ko hari abantu batoragura mu nzira kandi nyamara inzego zibishinzwe ngenzi neza ko aba bantu bashyira kuri za paredi tujya tubibona babaha amahugurwa cyangwa se bakabahugura umunsi ku munsi niba bitanabaho yaba ari amakosa yego ariko niba bitanabaho nizo ngaruka zigenda zigaruka ibi kuvuga ngo niba ba bantu mugenda mukabatoragura mu nzira byonyine yakubashye n'uriya mwambaro aba yambaye hari idarapo ry'igihugu cyane ubaha kuba wambaye umwambaro ufite idarapo ry'igihugu umenye yuko utagomba kubuza umuturage uburenganzira nk'uko polisi itaza gukubita umuturage uko yiboneye nawe umenye ko ufatwa nk'umuntu ushinzwe umutekano ugire ikinyabupfura ni wowe ukwiye gutoza abantu ikinyabupfura none se gukubita umuturage abaturage baza barakurwana hagati yabo bazarwana none se ntago uza ahantu bazi ko nawe ejo nejo
uzana kubakiza uzaza ukubita ntago uje ubona ahantu kutubare tumwe na tumugasanga umunyerondo n'agacupa arimo arinywera hiryo bayamo bararwana wangu umunyerondo yamaze kujya mu mwa ura nimugoroba bakuvugisha ukumva ni inzoga gusa yigendera ukajyango bamumenye none abo ni babandi ndubundi usanga bahagaze hehe ahagaze ahari itara ahatari itara aha abantu bakeka ko hashobora kuba habiri kuko by'ubugomo nawe akaba ariho atinya kujya kubera iki ubunyamwuga bwabo bukomeje gukemangwa nyuma yuko bakomeje kugaragaza nubundi yuko atari abantu b'umwuga igikwiye gukorwa rero tugana ku musozi kugira ngo tuze kwakira na Jean-Marie niba hari ubashe kuboneka ikintu gikwiye gukorwa kuri ibi ngibyanye n'abanyirundo mudufashe abayobozi mushinzwe abanyirondo nziko hari umuyobozi ubishinzwe cyane pe ntagarwe urwashyizweho kuri ngo abantu baraho ngaho abantu bashinzwe umunsi ku munsi aba bantu ni mu bahuguri mabwire ko ikinyabupfura mu muhanda ari cyambere yego nuko polisi tuzi neza ko uko bimva ntako batagira kugira ngo be niba ukoze ikintu barakujyana barakujyana pe ntago ndabona umupolisi uhandagaje ngakubita umuntu kandi yabikoze nabo arahanwa nabi cyane niyo mpamvu rero abantu mukwiye kubicaza mukabwira ko badakwiye kuzamura kabere yabo ku baturage icyo bakwiye gukora mukakibabwira sinzi na mwarabwiye ngo bajya kubita abantu bakwiye guhugurwa nkuko bivuze bahugurwe iyo parade bakora kandi sinibaza ko hari umuntu wabwira undi ngo ujye ukubita runaka ngo mu gihe akoze ikingiki igihe umukubita oya gukubita ntago kwihanira ntago ari byo okay naba bashinzwe umutekano ari kufasha umuntu ramukubise mu muhanda erega na police ishinzwe umutekano aho turaje bibona no baravuga ati eh kumbi ni gutya ibintu bimeze none warabonajyaga mbora mu mugi azuguza yakiri benshi akwirukanka ku mugore nubwo yabanatwite naga reba kuje gutya kagira nureba katwite nureba kahetse umwana bakajya babashyira muri pandagari ibaze gushyira none ko numvisha ngo atangiye gushyira abantu ngo amavi ku mutwe gurukirwa n'inzego zibishinzwe ndetse n'inzego zose gukuva kuri RGB kumanura hose nishaka bigera na no kurundi rwego rurenze RGB ariko mudufashe kugira ngo abanyerondo baba abantu abaturage bisangaho bakunda bagana kuko n'abantu babahora baba hafi yabo kuko kugira ngo tuzaze muri wa mudugudu uburyo umunyerondo abaye umunyerondo arahahora umunsi ku munsi aba hari ugera aho mukanamenyana yes abari ni wa muntu mu munaturanye rimwe muzira erega niwe ugutabara iyo ugize ikibazo wa muntu uri hafi mu gihe wabugira ikibazo ko wamwitabaza ariko uzajya kwitabaza umuntu uzi neza ko yari yakubise umuturanyi wawe ikibazo gikomeye cyane uzi neza ko yari yataye umuturanyi wawe ku muhanda nyuma yo kumukubita ibi ntabwo bikwiye ko izi nzego zikorana n'abaturage bakabasha kuziyumvamo niba ari n'amahugurwa akeneye muyabahe babashe kumenya uburyo bazajya bitwara kuko n'ibijyanye no kuba banywa inzoga ngewe ntabwo ari ubwa mbere nawe n'abanyerondo rwose bahita numva umwuka w'inzoga cyane ubwo nk'uwo ngo hari cyari ikintu kibaye yiruka mbere yawe reka rero ducumikira ahangaha insanganyamatsiko gusa ikigomba gukorwa nk'uko Lili yamaze kubivuga nyabuna bano bantu mubahugure abaturage mwitwararike namwe mwe kuvuga ngo umunyerondo niba adashobotse nayo ntagushobotse kora akazi kawe neza nawe kora akazi ke neza natakubahiriza hari inzego zibishinzwe nyabuna ariko izi nzego zishyiremo agatege kuko mu gihugu hose ikibazo cy'abanyerondo gikomeje kuzamura iyindi sura turagaruka mu kanya